semijango mukalele kibiyaga bigali ndabashoje mwese abateza amatwe BBC uyu numwanya w'ikiganiro imvo n'imvano turi kwa gatandatu tariki 23 z'ukwezi kwa 12 umwaka wa 2023 ikiganiro cyacu uyu munsi kiribanda ku nzibutso enye za genocide mu Rwanda zashyizwe mu murage w'isi n'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku burezi ubumenyi n'umuco UNESCO mu kwezi kwa 9 uyu mwaka inzibutso enye zashyizwe mu murage w'isi n'urwa Nyamata Murambi Gisozi na Bisesero ni icyemezo cyakiriwe neza na Leta y'u Rwanda n'imiryango y'abacitse ku icumu rya Jenoside bavuga ko kizafasha mu kurinda kwibuka kurwanya abahakana n'abapfobya Jenoside ndetse no gushimangira ingamba zo gukumira Jenoside ku isi hose kugira ngo itazongera ukundi. Ese kujya ku rutonde rw'umurage w'isi bisobanuye iki? UNESCO ivuga ko ikintu gituma igitekerezo cy'umurage w'isi kiba umwihariko ari uko aho hantu hahinduka aho abantu bose b'isi hatitawe aho haherereye. Iba ariko ntibisobanuye ko umuntu yafata urugendo akajya gusura aho hantu uko yishakiye atubahirije ibisabwa. Abahanga bavuga ko gushyira ahantu kuri ruriya rutonde bisobanuye inshingano UNESCO hamwe n'ibihugu baba bagize kuri aho hantu. UNESCO ivuga ko ifasha ibihugu kubungabunga aho hantu, itanga ubufasha tekinike n'amahugurwa, itanga kandi ubutabazi bwihuse ako kanya kuri aho hantu h'umurage w'isi mu gihe hahuye n'icyago. UNESCO kandi ivuga ko ifasha ibihugu ubukangurambaga bwo kurengera no kubungabunga ahantu nk'aho kubw'abantu ba none n'abigihe kizaza. Muri iki kiganiro turasura urwibutso rwa Bisesero ruvugwa kuba rufite amateka yihariye. Turavugana na bamwe mu baharokokeye ndetse n'ukuri umuryango wa Ibuka atubwire icyo gushyira ziriya nzibutso mu murage w'isi bivuze ku barokotse Jenoside no ku Banyarwanda muri rusange. Ni ikiganiro mwateguriwe kandi mugiye kugezwaho na Yves Bucyana. BBC gahuza miryango Igoma ni kuri FM 93 n'ibice 8. Ahandi ku musozi wa Bisesero ahubatse urwibutso rwa Jenoside hari umuyaga mwinshi uvanze n'imvura cyane ko ari agace k'imisozi miremire. Uru rwibutso rwa Jenoside rwa Bisesero ni rumwe mu nzibutso nyinshi zisaga 200 mu gihugu cyose. Abantu basaga 50,000 bashyinguye hano mu mva rusange. Mu mateka ya Jenoside Abanyabisesero bagereranywa nk'intwari zitanze kugira ngo zirengere imiryango yazo. Bisesero nk'agace k'imisozi mu gihe cya Jenoside baharokokeye bavuga ko Abatutsi bahigwaga bari bahatuye no mu nkengero zaho bafashe ingamba zo kwirinda bajya ku misozi hejuru aho bashoboraga kubona ubateye wese bagerageza kwirwanaho uko ubwicanyi bwagendaga buhindura isura. Gasimba Narcisse ni umwe mu barokokeye hano mu Bisesero kandi akaba yari mu bageragezaga kwirwanaho kuko yari mukuru. Uyu munsi nyuma y'imyaka 29 aribuka ibyabereye hano muri 1994. Mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi nari mfite imyaka 24. Navutse muri 70. Uyu munsi nuje imyaka 54. Ibyo mvuga n'ibintu narebeshaga amaso na Jenoside nubwo itampitanye ariko nari mu bagerageje kuyirwanya ariko ntibyadushobokera. Abasaza baratwegeranya barimo ba Birara mujye mwumva n'abandi basaza bari bakuru barimo ba Data n'abandi batubwira ko ibintu byahindutse. Niba abapolisi bari kubarasa ubwo Leta yadutanze nimwirwaneho ariko ntimubatere, murinde hanyu gusa kuko turaharinda. Tubona ko bazaza bakajya basanga umuntu mu nzu duhitamo kujya guterana kumira tuva mu ngo zacu twajya kujya gushaka ibyo kurya tukabizana nk'abagiye mu nkambi. Inkambi itagira uyirinda, inkambi y'abasivili biremeye ubwabo babuze ubarengera tugenda tubaho ngaho. Ibi byo kurya umunsi umwe baza kudutera bakaza ari ibitero birenze 5-6 twagiye kumira kubera ko hari hejuru cyane ubasha kureba kure, ureba abazamuka, ureba bari bumanuke. Niyo mpamvu byadufashaga kugira ngo turebe niba abantu baje ari benshi turi bubigenze gute. Nuko twagiye twigabanya mu matsinda kubera ko twaharebaga abasaza batakibasha kuva aho bari, abakecuru, abana tukabashyira inyuma y'umusozi. Bigera igihe hifashishwa n'imbunda zirasa
ndetse zirasa nakuru tukemera gupfa tukabwira tuti mugumaha nitumara gushira muhumure bagabasanga hano kwirwana umwe ubwo buryo turakomeza tugera mu matariki dupfusha noneho tubwire mwirwanyeho mute muri icyo gihe cy'iyo minsi y'imirwano mwakoreshaga mwebwe izihe ntwaro mu kwirwanaho byagenze gute intwaro twakoreshaga nta miheto yabaga inahangaha icumu ibuye inkoni ibyo bintu twakoreshaga n'ufite umupanga kuwukoresha kugira ngo turebe uko twakwirwanaho n'izo ntwaro za gakondo zisanzwe nazo zoroheje ukuntu uburyo bwo kwiyoruganiza kugira ngo tubikoreshe iyo twaterwaga uwo musaza witwa Birara yaratubwiraga ati mwebwe nibaza muryame niwamanuka ahantu ibitinya kigugu turi kumira mwamuharira neza mwebwe mubihoreshe no kugaragara nibagera hafi nkavuga ngo mwirohe mugere mwivange nabo n'ubundi nta kubaho niba leta dusanze ariko tugira abo duhana nabo niyo sisiteme yari hafi hari ahantu hari udukaba ndahibuka bakafata abasore bari bwihute vuba bageze nko mu ijana bakabarenzaho ibyatsi nk'aho turi gusasira ikawa abandi bakishana twasandarira mu bantu ba bantu bari kurashisha imbunda bakarasa abantu nibuze bake bari kumanuka aho bareba abari mu iyo sasira ikawa ntawabonaga noneho twamanuka abantu bakwiroha muri bo urasa ntacyo ari gukora abantu bavangavanze ari ufatisha n'amaboko ari utemesha umuhoro ari ukubitisha inkoni icyo ushoboye ufite mu ntoki niyo sisitemu twakoresheje abantu babona baje ari 1500 cyangwa 2000 bakabona batanu barasigaye bagatangira gutekereza ni iki gituma turi kuza ahangaha tukagira agahenge k'umunsi umwe igihe hari abantu basize ubuzima noneho Gasimba wavuze ko kandi n'ubundi biraboneka uburyo uru rwibutso rwubatse uradusobanurira hari ikintu kimeze nk'umuhanda cyangwa kayira uzamuka uturuka hano hepfo kuzamuka ukarinda uminuka nk'uminuka umusozi uko nyine kurira umusozi biba biteye bavuga ko umuntu yahageranya nko kuzamuka igorogota cyangwa kuzamuka umusozi w'akababaro bidusobanurire neza iyi nzira iteguwe mw'ubu buryo twatangiye ari hanini none habaye hatoya n'urugendo twatangiye turi benshi kubera uko ubukana bwa jenoside yakorewe abatutsi bwakomeje kuba burebure byageze igihe tugera mu nzira y'ifunganwa dutangira kugenda n'ahadashoboka turaza kugera n'ahandi iyi nzira ntiki isobanuye irazamuka ituba igenda igabanuka iyo twinjiye ahangaha tuba twatangiye kugera muri kimwe mu byumba muri bya byumba 9 bihagarariye amakomini 9 yaragize perefegitura ya Kibuye hanyuma nyine muri iyi nzira igoye ndabonamo amabuye agiye atandukanye kandi ntareshya ibyo byo bisobanuye iki n'amabuye ukuntu agiye asumbanya aya mabuye ari komunikasiyo buri musozi wose uko mureba iriya misozi igiye isumbana wabaguriho abantu bagomba kurebaho ibitero biri buve barangiza bagatanga mesaje bakavuga ngo ibitero biraje ahangaha byari bigeze igihe cyo kuvuga ngo ibyacu ntibigishoboka byo kubaho aya mabuye mureba hano kuyarimbura ntibyari kunanirana cyangwa bakaha betoni ukundi niho hari hasigayeho gupfunda umutwe ku bantu bananiwe nicyo kintu cyari gisigaye cyonyine ahangaha hari inzira y'akaboro ya nyuma igihe izi komunikasiyo zananiwe nta cyari gisigaye cyo kwirwanaho nicyo cya gihe noneho twari dutangiye kwinjira mu nzira twibwira ngo abazungu baraje twibwira ngo tuvuye mu bibazo tugiye mu nzira nzima
uretse abagabo abagore nabo ngo bagize uruhare runini mu ntambara yo kwirinda abicanyi. Nitwa Musabe Maria Jean d'Arc, narokokiye hano mu Bisesero, aho nakwita mu misozi ya Bisesero kuko ntabwo ari ahantu hamwe. Genocide ikaba yarabaye mfite imyaka 9. Uyu munsi nkaba nubatse mfite umuryango. Wari ufite imyaka 9. Ibyo wibuka ni ibiki? Byose ndabyibuka. Genocide yatangiye turi mu rugo, byari ku itariki 7. Ariko mbereho gatoya mu iryo joro papa yaratubwiye ngo president arapfuye, ngo kandi ntibiri butugwa amahoro. Hanyuma tubonatangiye gufata radio atayikura ku ntoki, akomeza kujya duhunga kumva amakuru agashakamwe ko tutayumva. Hanyuma bukeye mu gitondo ku itariki 7 nyine nibwo abantu batangiye gupfa. Nkahitwa kuri Ngoma abantu barapfa cyane, igishyita nahitwa mu Rusenyi. Hanyuma papa katubwira ati rero kuva kera izi mvururu zahozeho, bakaza bakadutwikira, bakaza bakica abantu ariko tukabarwanya bikarangira. Muhumure ntagire umuntu uhungabana, imyaka yanjye ntimujye kuyangiza, ibi bintu tuzarwana nabo kandi bizashira. Hano turi ku rwibutso, umusozi wanyu waruwe muri ingi? Aho ubona ubwo navuga ko ari nk'ibumoso bwanjye, mpagaze ndeba hariya twazamukiye, ko twebwe ni kuri kara gasozi ko hagati umanutse umusozi wo hasi witwa Rumarampamba. Ni kara gasozi ubona karimo hagati y'indi misozi, buri akari hagati y'uyu musozi wa Rumarampamba n'umusozi wa twita Gitwe hariya ko yakurimo hagati. Hanyuma wowe uribuka bangahe mu bawe biciwe hano muri Bisesero? Yewe ni benshi cyane. Nabanza kukubwira yuko nka papa wanjye umbyara iwabo bavukanaga abana 27. Muri 27 ubwo harimo badata wacu, harimo bamasenge, muri bose harokotse masenge umwe. Nawe kandi nuko atarahari yari yaragiye Kongo gusura abantu. Ubu ni umukecuru ukuze. Mu byukuri ukurikije ko papa wanjye ari bucuri wabo ari umwana 27, nta n'umwe utarufite abana. Urabyumva nka papa wanjye twara abana 9 mu rugo, ubu twarokotse turi abana 2, njyewe na murumuna wanjye unkurikira, abandi bose barapfuye. Kandi bose nta n'umwe arufite abana, byibura bari hasi ya 6. Abadatu wacu bose barapfuye, bamwe bapfuye mbareba, bamwe bishwe urubozo mbareba. Rero ushingiye ku icyo ngicyo cy'uko papa yari umwana 27 afite abana 9, wakumva bakuru n'abashikibe bari benshi cyane. Twumva ko Bisesero habayeho ikintu kimeze nko kwirwanaho mu guhangana n'abasirikare n'interahamwe, ariko nkuko Gasimba yabivuze abagabo bari bafite inkoni n'amacumu gusa, uruhare rw'abagore n'abakobwa rwo ngo kwari ukwitwaza amabuye. Kukubwira ko nanjye ndi umwe muri abo batwaye amabuye, sinzi ko wabyemera. Nari umwana w'umukobwa w'imyaka 9, unanutse cyane kwako mbere ya Jenoside nari mbyibushye. Nari umwana ubyibushye cyane, ariko Jenoside aho itangiriye narananutse mu buryo budasanzwe. Ariko nuko nanganaga gutyo nk'uko ubivuze, nanjye nagize uruhare. Hari utuntu twambaraga twitwa utuzibaho, nimba utuzi ubu ngubu ni udukanzu. Njyewe nazamuraga akazibaho nkapakiramo amabuye nkayashyira umuntu w'umugabo uri bwashe kuritera, hanyuma twashira nkasubirayo nkongera nkazana ayandi, nayo nkayamuha yashira nabwo akongera akantuma ayandi. Uko kwihagararaho rero nibyo kwarabaye, kandi nta utarabigizemo uruhare, uko buri wese yanganaga nanjye urumva ko nabigizemo uruhare. Ibitero uko kuva ku munsi wa mbere Jenoside itangiye kugera ku munsi wa nyuma, inkotanyi zihagaritse nabaga niruka. Ntabwo nigeze nihisha mu gihuru, nta n'umuntu n'umwe wigeze ampisha. Ngira ngo n'ubu ndi umuntu urangwa n'ubwoba cyane, ngira ngo n'icyo gihe n'ubwoba bwabiteraga, kuko ntabwo nashoboraga kwicara mu gihuru ngo ntuzi, narirukaga. Nkuko bivuze rero kuva ku itariki ubwo 7 twarabibonaga biri muri Gishyita, nubwo ari umurenge wacu Pfingi y'ukubona, ni umurenge wegeranye na Nuwa Ngoma, ni umurenge wegeranye n'uwa Rusenyi, aho rero twarabibonaga mbere ko batarazamuka ngo begere hano haruguru iwacu. Icyo gihe raho bahagereye ibitero byaraje byabaye byinshi byinshi pe. Hano rero hari ikintu bakoze abantu, umuhutu wese wari utuye ku uyu musozi wacu
warute haramukazira ndi mwacu kuhabona buri wese yarimutse byabaye itegeko barimuka bava hano banga ko duturana barazamuka bose bajya kuba mu Gisovu. Ni ukuvuga ngo rero bazindukaga mu gitondo kare saa moya babaga baje mu kazi nk'uko babyitaga kwica mututse byarabaye akazi gasanzwe. Ubwo rero byatumaga nubwo navuga ko baduhunze ngo batwice cyane ariko uruhande rumwe byanatubereye ikintu cyiza kuko nubwo bagendaga ninjoro twarongeraga twiyegeranya twari dufitanye konsinyo kuvuga ngo uri buroko ku uyu munsi ntapfe muze kuza duhurire ahanaha uri burokoke wese aruhuke ageze ahanaha aho rero niho twahuraga twongera tuvuga ngo yo wowe uratashye utaje tukavuga ngo nyanaka yapfuye se waba wamubonye wamubonye akabivuga. Ikindi byadufashaga nuko iyo babaga bamanuka imisozi baje kwica bamanukaga kuri uriya musozi wo hakurya ubona hari umusozi wa Cyamaraba hari umusozi uyu nguyu wa hano uzamuyira bamanukaga tubahanze amaso byatumaga rero tubasha kubakwepa baba bamanukiye hano kuri Gitwe tukazamuka Rumarampamba baba bamanukiye Rumarampamba tukamanuka epfo kuri Ngoma tukabacenga gutyo mu bihuru mu bihuru. Ikindi kandi habaga hari n'abagabo bamaze guhagarara ahantu hamwe nabo bafasha agasozi bakavuga ngo uyu munsi igitero nikimanuka kuri Gitwe aba hano nimwe muri burwane cyane nikimanukira Rumarampamba aba hano nimwebwe muri burwane cyane byatumaga rero nabo bahagarara muri position biteguye kuza kurwana ni nacyo rero cyabaye cyakure nyine uko kwirwanaho cyane. Ikindi nuko byageze aho abantu bose barahaza mu mateka abasesero bari baramye kuva na mbere hose birwanaho amakomine yose akikije bisesero akikije gishitaho biseseriri bose bari baraje mu bisesero bumva ko abasesero bazabarwanaho yewe nabaza cyangwa ugo bari bahari Gisenyi bari bahari gishita bari bahari ku buryo bose baje bagafatanya n'abasesero noneho bakarwana icyo nakwita resistance kudatsimburwa kwabo bakagumya gushyira hamwe bakarwana. Ikindi nuko baba bari baritoranyije umugabo w'ibigango ukomeye uwo yajyaga imbere niyo mpamvu ujya wumva bitwa babirara abitwa bakarori abo babagaragaho barebare bafite imbaraga ku gihagararo hano nabonye nimva yabirara yego irahari rwose hari n'abana be bahari birara yabaye umugabo w'intwari cyane ararwana ariko suko arwanaga rumwe hari nabandi hari nk'uwitwa kabanda afite nawe abana bahari nka kabanda umunsi bamwica twabonye ikiruhuko bari yavuga bati uyu munsi kabanda turamwishe mututsi ukomeye turamwishe uwo munsi apfa rero bafasha gahanga ke bakamanika ku mashuri hariya hari ari amashuri yo mu mubugu reba hanyuma bakajyaho barabyina barishima uwo munsi tubona ikiruhuko abandi ntitwicwa rero abantu nkabo bari bahari bararwanye cyane pe. Jean wavuze ko abo mu bwoko bw'abahutu bari batuye hano basabwe kwimuka ubwo byari ukubera iki umuhutu wese nkuko nakubwiye yarimutse ajya gutura mu Gisovu ngira ngo kwari kugira ngo nabo bagende bajye ahantu hamwe bahuze imbaraga zabo. Ikindi cyakabiri nuko ntabwo abahutu bose ari babi ntabwo umuhutu wese agize uruhare muri genocide nta nubwo umuhutu wese yishe ko nanjye mfite umwe wangiriye neza rero icyo gihe ngira ngo harabangaga kwica umuturanyi akanga kwica umuturanyi akavuga ati gye usindi bwice Stefano ahubwo agashaka guhisha Stefano n'abana be. Icyo gihe rero byashoboraga kujya mu ngaruka z'uko nibaza kwicwa umuryango wa Stefano wahishwa muri urwo rugo na nyirurwo ashobora kugenderamo ahanini mbona ko ari ukugira ngo batubuze bwa bushuti twari dufitanye n'abahutu runaka batuma bashaka kuduhisha no kuturinda. Hano mu bisesero hari zo ikitwaga zone turquoise agace kari kagenwe ko kabamo ibikorwa by'ubutabazi gahagarariwe n'ingabo z'abafaransa. Wowe wari ufite imyaka 9 warazibonye ingabo z'abafaransa? Ah, narababonye cyane ariko mbere ko gusubiza icyo kibazo cy'abafaransa unyemerere mbanze nsubira inyuma gatoya. Kubera ko mbere y'uko abafaransa baza hari ibihe bibi twanyuzemo kandi bibanziriza kuza kwabo wenda nsimbutse gato yuko twese twirukankaga ariko dufite amatariki yagiye aba yishyira mu mutwe w'umuntu yayandi ushobora no kwibuka uyu munsi uryamye ukayibuka ukarira. Ndibuka nk'itariki ya 16 z'ukwezi kwa gatanu uwo munsi wari mubi cyane nibwo haje igitero kidasanzwe
nkanje nibuka ko twari turi hano kwa kagasozi kiwacu urabona twitegeye uyu muhanda wa Bisesero uyu nguzamuka twagiye kubona tubona hari nko saa tatu wenda nka saa 4 za mu gitondo icyo gihe interahamwe zaye zatinze kuza kwica koko bigaragara ko hari ikintu cyateguwe uyu munsi uwo munsi rero hazamutse amabisi menshi hazaga bisi abantu imbere buzuye none abandi baryamye hejuru kuri bisi inyuma yayo hejuru bambaye amakoma bambaye imyenda y'ibitenge rimwe amaro y'umuhondo bafite imipanga baririmba bambaye tugofero byari ibintu bwabyo biteye ubwoba uwo munsi rero nibwo baje bagambire kwica abantu bari mu Bisesero uwo munsi rero n'umunsi mubi wabayeho numva ntazibagirwa no munsi nabuze ababyeyi banje bose ariko mama uwo munsi ntabwo yapfuye ngo arangire ariko nibwo nabuze bakuru banje mbura papa mbura badata wacu tunaciye kuri badata wacu bose babatemye baryamye hasi ariko nkabareba kuko nzi ko nanjye bankurikiye nkamurenga nkiruka bivuga ngo byose warabibonye nta kintu na kimwe ntabonye nta n'urupfu rubi umuntu wo muri genocide w'umututsi wese yishwe ntabonye impfu zose uko bagiye bazikora narazibonye abicishijwe ubuhiri umupanga amasuka ikintu cyose hanyuma rero nk'uko hari ubivuze haje gukurikiraho umunsi ukeye wo kuri 14 na cya gitero kirongera kiragaruka ariko target yabo kwari kugira ngo baze barebe ko hari abagiye gushingura imibiri yababo iri eparpie nk'ahari ku musozi wa muyira hari abantu udashobora kumva ko bangana urumva ko hari abantu wa makominose bahungiye hano iri amuyira abantu bari barimwe ari benshi ahangaha mu Bisesero bari benshi cyane ubwo rero ku munsi wa 14 bagarutse baje kugira ngo byibura baje gushingura bo reka tugende tubafatirane 14 baragarutse uwari warokotse wese yari ari mu kuzenguruka aha hose ubona muri bira bihura shakishuwe amanuka mu migezi hari ashakishuwe barungira batugeraho mu kutugeraho rero nanone baduhinze noneho twerekera iki gihande cya Kiziba abantu bose bahunga baberekeza Kiziba kuko baje baturuka za Murambe pfiyo hanyuma rero bariruka bageze za Kiziba dukubitana n'ikindi gitero cyamanutse za Karongi hara hejuru baduhurizamo hagati abantu bose barabatema icyo gihe bwo nta no barasaga kwari kwicisha imihoro ni nawo munsi numva nzi nabonye umugezi nari nsanzwe nzi witwa kiraro uyu uri hano hasi wabaye amaraso tumanuka gutyo ntago twabashaga kwiruka nk'amaguru yari yarabyimbye ari ibisebe kwari kuryama hasi hanyuma ukagenda wigaragura utangirwa n'igiti ukomeza utangirwa n'igiti ukomeza umunsi wo twageze hasi hari mu kabande dusanga umugezi wa kiraro wose wahindutse amaraso uwo rero ni umunsi wa kwa kane nk'uko wari ubivuze rero ubwo byarakomeje abantu barapfa mu buryo budasanzwe nk'uwo munsi wo kuri 14 murumuna wanjye turamubura yirukanse nawe gutyo agera ahantu baramurasa mu ivi isasu rimuhera mu ivi aryamaho mu gihuru cyakoze nko ku munsi wa gatatu tubona umuntu aje amuhetse atubwira ati uyu mwana yarazimiye yari yaraheze mu gihuru iri azanyaki yabo ariko yatubwiye papa uko yitwa twamumenye nuko rero twongera kubona na murumuna wanjye naye naramubuze uwo munsi nabwo mama bamutemaguye ngira amahirwe ariko ntiyapfa asigara ari igisenze gye baterura tugashyira hariya mu gihuru hariya muri kiriya kabandi ubona bakamushyiraho amavuta y'inka bakamushyiraho umuriro ibintu bishushye bagatwika kugira ngo inyo zirimo ze gukomeza kwiyongera ku itariki 27 nibwo abafaransa baje baraduta barongera barigendera ariko bakihagera baraduhamagaye mu bihuru bati humure ryabonetse genocide yarangiye abari mu bihuru nimuvemo abantu mwese nimuze ariko nubwo babivugaga hari interahamwe ziraho ngaho hafi wageragezaga kuva mu gihuru bakabara gutemye wagerageza kwerekeza ku nzira uyerekeza hano mu Bisesero aho bari ku muhanda interahamwe ikagutangira muri kara gashyamba bakabara gutemye nibyo nabyo byicisha abantu benshi cyane somo kuhagera rero mama yishwe asohoka mu gihuru yavuyemo kandi yaramaze gukira ibikomere hanyuma rero abafaransa bavuze ngo ihumure ryaje tugeze hano ku musozi bose bagira gutya bari kubura bari gendera hanyuma interahamwe zirongera ziratemagura ni nawo munsi mama yapfuyemo BBC gahuza miryango ibukavu ni kuri FM 102 n'ibice bibiri kuba UNESCO yarashyize uru rwibutso
mu murage w'isi. Kuri wowe bivuze iki nk'umuntu warokokeye hano mu Bisesero? Icyo nabivugaho cya mbere ni ugushima, no gushimira ko byibura hariho kutekereza no guha agaciro genocide yabaye, genocide yakorewe Abatutsi muri 1994. Kongera kuza mu Bisesero no kuduha agaciro nk'abaharokokeye. Ikindi nuko wumva hari undi muntu kwitayeho, wumva hari undi muntu urekonesa yuko ibihe wagize bibi mubifatanyije. Ikindi nuko kuba UNESCO yararufashe, ntabwo ari UNESCO yicaye ngo mu biro byabo ngo batekereze ko hari urwibutso mu Bisesero bagomba kujyaho, ahubwo nuko dufite leta yacu iduhagarariye, itureberera, ituvuganira, akaba ari nayo mpamvu na UNESCO yabimenye. Abaraharokokeye nkeka atari ibintu bizagarukira ahangaha, ariko uko tugenda tubivuga tubona espace yo kuvuga ibyatubayeho n'ibitabo tuzabyandika, amafite wafatwe, ariko byibura amateka yacu amenyekane, binyure muri UNESCO, binyure mu gihugu cyacu, n'abandi bose babimenye. Aho niho tuzahera tuharanira ngo ibyabaye ntibizongere ukundi. Urwanya genocide nawe arabizi neza yuko hari ibimenyetso bifatika bigaragara, simusiga, bigaragaza uruhare rwa genocide yakorewe Abatutsi muri 1994. Arabibona, arabizi, ibindi byose akora ni ukwirengagiza. Iki nicyo kimenyetso cya mbere numva kimberekiza cyane kuba UNESCO imenye ko izi nzibutso zihari, igiye kuziha agaciro, igiye kuzirikana abaharokokeye, ibifashe nk'ibintu bizwi byabaye. Nta muntu uzongera kubihakana, nta muntu uzongera kubivuga ngo barabeshya, barabeshya. Uyu munsi ndakubwira ngo nge ndibuka itariki 27 kwa Faransa baje bakaduterana, kuri 30 ndabyibuka kwa Faransa baje bakagerageza, ariko nta kigaragara badukoreye. So rero na wa wundi uhakana genocide yicare yumve ko natwe dufite ubuga rwo kuvuga ibyacu, hari ibigaragara bifatika kandi hari aho bimaze kugera. Dr. Philbert Gakwenzire ayobora Ibuka, umuryango urengera abacitse ku icumu rya genocide, n'umwe mu bari bagize itsinda ryateguye umushinga wo kwandikisha inzibutso za genocide ku rutonde ndangamurage rwa UNESCO. Nawe twaraganiriye kuba izi nzibutso uko ari enye zaranditswe ku murage w'isi bifite agaciro gakomeye cyane mu rwego rwo gufata mu mugongo abacitse ku icumu. Genocide yakorewe Abatutsi nibyo, ariko n'isi yose yarababaye ku buryo isi yose ikwiye guhindukira ikamenya ibyabereye mu Rwanda, igaha agaciro abazize genocide, kandi bagakomeza no kugira ngo isi gakomeza kugira ngo ifashe abacitse ku icumu mu rugendo bafashe rwo kwiyubaka no kubaka igihugu cyacu, ndetse no gukora uko bashoboye kugira ngo ibyabaye mu Rwanda bye kuzongera kubaho ukundi, ahubwo isi yose ibikuremo isomo. Ku mateka rero ya genocide, ibi bivuze iki ku mateka ya genocide muri rusange? Kuba izi nzibutso uko ari enye zaragiye ku rutonde rw'umurage w'isi bifite agaciro gakomeye cyane ku mateka ya genocide yakorewe Abatutsi, ariko atari no kuri genocide yakorewe Abatutsi gusa, ahubwo no ku mateka y'isi yose. Kuko tuzi ko genocide yakorewe Abatutsi nibyo yabaye mu kwezi kwa kane, ihagarikwa n'ingabo za FPL Inkotanyi mu kwezi kwa karindwi, ariko yateguwe mbere, itegurwa n'amateka n'imyumvire y'abanyapolitiki ishingiye cyane cyane ku bukoloni. Kuko ubukoloni nibwo bwabibye urwango racisme mu Banyarwanda, noneho iyo ngengabitekerezo yari iriho yo gucamo Abanyarwanda niyo yaje gukomeza mu gihe u Rwanda rwitwaga ko rubonye ubwigenge. Ibi rero birerekana ko isi yose ikwiriye guhindukira ikavuga ngo ariko ngo iriya genocide yakorewe Abatutsi mu 1994 imizi yayo iri hehe? Ni ibiki byagiye bifumbira ibitekerezo kugezaho Abanyarwanda bangana kariya kageni, kugeza igihe leta yumva ko igice cy'Abanyarwanda bayo ntaho bafitanye isano na leta yakagombye kubarinda, ahubwo ko arabo bagomba kuremburwa? Ibyo rero birumvikana hari mu gihe cyashize
ariko hari no muri iki giye turimo muri iki giye turimo nkuko nigeze kubivuga dukure kubikura mu isomo arisiyos tukumva ko nono tukwiriye guharanira ko igiremwa muntu aho kiva kikagera kiba gifite uburenganzira busesuye hari uburenganzira iyo umuntu agiye kuvutswa uburenganzira bwo kubaho hari ubundi burenganzira baragiye avutswa buhoro buhoro ugasanga abantu babifashe batyo ugasanga haje umuco wo kudahana kuko umuco wo kudahana mu Rwanda urabizi ko abayeho kwiyumvisha ko niba umuyobozi runaka abangamiye abatutsi yababujije uburenganzira bwabo aho kugira ngo hanwe aho ugasanga nibwo ashyizwe imbere niba yari ku rwego rwo kuba prefe ugasanga bamugize uhagarariye abaturage mu nama ishinga amategeko ibyo ngibyo byarabaye turabizi ubwo burenganzira rero nibwo bukuriye kugenda bwitabwo igihe cyose uretse nibyo tuzi ko guhera icyo gihe cyose guhera igihe hiswe revolution y'abahutu igihe hajyagaho ubuyobozi bwa mbere mu gihe hahirikwaga ubutegetsi bwa cyami mu gihe 1961 wabaye perezida w'agateganyo w'u Rwanda Mbonye Umutwa icyo gihe yavuze ko abanyarwanda badakwiriye guhabwa uburenganzira bungana ku mashuri ibyo rero byarakomeje muri 1973 Habyarimana afatiye ubutegetsi arabitsindagira ndetse ashyiraho n'amategeko abisobanura neza kurushaho ugasanga umuntu ntafite uburenganzira umututsi ntafite uburenganzira bwo kwiga ntafite uburenganzira bw'ukazi ntafite uburenganzira bwo kubaho nk'umunyagihugu ibyo rero nibyo usanga bigenda bikaba urusobe ruzahurirana ugasanga n'umuturanyi avuze ati nubundi uriya reka tumwice nubundi ntacyapfaga ikindi nanone gikomeye cyane nuko zira politike zagiye zibaho zo gusumbanya abanyarwanda hari abo ngabo babaga badafite uburenganzira babaga koko barasaga nkaho babyemeye nubwo tuzi ko hari uburyo bakoresha uko bashoboye kose kugira ngo babashe kubaho kandi babashe kubaho neza ariko byumvishaga n'ikindi gice cy'abanyarwanda ko bari muri icyo gice koko cy'abahutu urugero natanga neza nuko wasangaga nko mu gihe abana bari mu mashuri abanza ugasanga hari umwana yishyizemo ko byanze bikunze nubwo ari ubona amanota ya mbere nubwo abari ubu wa mbere mu ishuri ko atazakomeza mu mashuri yisumbuye mu gihundi yumva ko afite ubwo burenganzira ku buryo buri automatique ku buryo buza ko kanya byero byatumye abanyarwanda biyumva mu butu n'ubututsi kandi aho muri icyo gihe bari abana nibo wasanze muri 1994 ari bakuru bari mu myanya y'ubuyobozi batanga ubwo burenganzira cyangwa se aribo nanone bahabwa ubwo burenganzira bwo kujya kurembura bagenzi babo bivuga ngo rero kuba izi nzibutso zigiye ku murage w'isi ntitubirebere mu mateka gusa ahubwo tubirebere no mu bikorwa dukora uyu munsi kugira ngo tubashe kubaka neza ejo hazaza ubu iki gikorwa cya UNESCO kivuze iki ku bo mubona yuko bapfobya genocide Jenoside yaba ari yakorewe abatutsi cyangwa se nk'uko isesengura ry'abashakashatsi ryagiye ribigaragaza Jenoside igira inzego zitandukanye ku buryo urwego rwa nyuma nyuma yo kurimbura abo babaga barashyize ku rutonde usanga abo ngabo barabigizemo uruhare bakomeza none icyiciro cyo guhakana ibikorwa bigayitse bakoze ndetse usanga no muri icyo gihe cyo kwitegura baba bahisha ibyo bakora ku buryo bitazagaragara noneho no mu gihe cya genocide nyirizina ugasanga barahisha n'ibyo bikorwa urugero nko kuvuga bati umubare wabishwe uzamenyekana ute amazina yabishwe uzamenyekana ute ko abo ngabo twabajugunye mu mazi akabajyana ko twabajugunye ahantu hagayitse mu misarani kuri genocide yakorewe abayahudi muzi ko bagendaga bakafata abo bamaze kwica bakabashyira mu nganda bakabasya hagasigara umuyonga igikorwa ronk'iki abo ngabo bose usanga aho bari hose ku isi
yaba ari mu magambo, yaba ari mu kwandika, yaba ari muri za filime bahakana ibyo bikorwa bakoze. Kuba rero izi nzibutso ziriho ni ukubera ko ibyo bavuga nta gaciro bafite, ahubwo hari ibikorwa bigaragara mu gihugu bibamonyomoza. Izi nzibutso nituza kuzigarukaho, urareba ko zigiye ziri ahantu hatandukanye mu Rwanda. Bivuga ngo icyaberaga i Kigali nicyo cyabaga kirimo kubera ku Gikongoro, kikabera i Kibungo, kikabera hehe. Ibyo rero ni ibimenyetso bigaragaza, ibimenyetso simusiga bigaragaza ko ibyo bavuga nta shingiro bifite, ahubwo ari uburyo bwo kugira ngo bahakane uruhare bagize kubera ipfunwe bagiye bafite aho bari hirya no hino ku isi. Hanyuma tuzi ko mu Rwanda hari inzibutso za genocide nyinshi, hanyuma kuki ari ziri yenye UNESCO yahisemo hagendewe kuki? Mu Rwanda hari inzibutso nyinshi zitandukanye za genocide yakorewe Abatutsi. Ahangaha nkabangira ngo nahereho nshimire ubuyobozi bwacu bwagiyeho mu 1994 bwahagaritse genocide, ariko bukiyumvisha ko kubaka u Rwanda bikwire no gushingira ku mateka no guha icyubahiro abayizize no gufata mu mugongo abacitse ku icumu. Izo nzibutso rero ziratandukanye, kugira ngo rero habe ari zira nzibutso zakiriwe mu murage w'isi, nuko Leta y'u Rwanda, Abanyarwanda muri rusange bicaye bakavuga bati ni zihe nzibutso dukwire kuba twahitamo muri iki gihe, kuko hari n'izindi zifite icyo zigiye zisobanuye nazo zashoboraga kujya kuri uriya murage, ariko ibintu byose bigeraho bihera. Zira enye rero zigiye zifite icyo zigiye zisobanuye mu by'ukuri, uwo mwihariko wo kugira ngo wumvikanishe, kuko umuryango wa UNESCO nawo kugira ngo wakire igikorwa nka kiriya biba bifite igisobanuro kigendeye ku buryo n'ubundi umuryango wa UNESCO witeze ko icyasabwa kigende ku murongo watanze. Nabanza nkavuga wenda ikintu gihuza izo nzibutso zose mbere yuko mvuga umwihariko wa buri rwibutso, nuko kuba u Rwanda rwaratekereje ko inzibutso zikwiye kwandikwa ku murage w'isi, nuko mu by'ukuri ni genocide yakorewe Abatutsi, ariko ni n'icyaha cyakorewe isi yose, kandi icyaha ubundi cyateganywa kuhanwa n'amategeko mu masezerano yagiyeho mu 1948 ashyizweho n'umuryango w'abibumbye, bivuga umuryango uhuriyemo ibihugu byose byo ku isi. Guhera mu 1951 ibihugu bitandukanye byari byarakiriye amasezerano byarayemeje, ku buryo guhera icyo gihe ubundi cyaha cya genocide hari amategeko yagikumiraga, kuko na mbere yuko tuvuga guhana hagomba kubaho gukumira. Kuba rero isi itarabashe gukumira icyo cyaha bitewe n'ibindi byaha byo kubangamira ikiremwa muntu, kubangamira Abatutsi byagiye bibaho, bigaragara ko ni uguteshuka kw'isi. Umurage w'isi rero nawo ugomba kubigaragaza ukamenya ko ukuba warateshutse ari uburyo noneho bwo kugira ngo bimenyekane kandi byumvikane bivanwemo isomo. Icyo nicyo cya mbere cyo kuba hari amategeko mpuzamahanga yagombaga gukumira icyo cyaha, bikaba bitarabaye, noneho reka uwo murage ugaragare bikomeze byigirweho n'isi yose. Icyo ni kimwe mu by'ingenzi bigaragaza ko mu by'ukuri urwibutso urwo ari rwose rwatanzwe rwashoboraga kwakirwa nk'uko koko byagenze. Kuri buri rwibutso duhereye nko ku rwibutso rwa Kigali, nuko Kigali tuzi ko ni kapitali y'u Rwanda, niho ubwicanyi bwatekererejwe. No kugira ngo ubwicanyi bushyirwe mu bikorwa, ibitekerezo n'amabwiriza yaturukaga i Kigali agatangwa muri za ministeri ziri i Kigali, za ministeri zigatanga amabwiriza muri perefegitura, kugenda kugera ku rwego rwo hasi rwa serire ubu ngubu twita akagari. Kuba rero uwo ni umwihariko wa mbere wo kuba i Kigali hatekererezwaga hagatanga amabwiriza, hakwiriye kujya ikimenyetso isi yose igomba kumenya. Ikindi tugomba kumenya niba Kigali yari umurwa mukuru w'u Rwanda, hiciwe Abatutsi bari bahatuye
ariko hiciwe n'abatutsi babaga baraturutse imihanda yose kugira ngo baze kuhashakira ubuzima. Bivuga ngo ni muri Kigali yego, ariko nanone tuzi ko hiciwe n'abatutsi baturutse hirya no hino, ku buryo hari n'ubona akavuga ati njye wabanje ntabwo nzi aho baguye, ariko muri Kigali niho hagaragaza ishusho yose y'igihugu, ku buryo hari n'uwajya kwibukira avuga ati njye sinzi aho abanje baguye kubera ko niba barahunze. Kuko umuntu yashoboraga no kuba wenda yari mu Ruhengeri akaba atekereje nko kugira ngo ahungire i Butare, yagera muri Kigali agasanga Kigali irafunze, ugasanga niho aguye. Hari ingero nyinshi tuzi zababaga bashaka guhunga kugira ngo bagaruke iwabo, ariko ugasanga Kigali niho abantu bose banyura. Ibyo rero ni ibimenyetso bibiri by'ingenzi bigaragaza ko urwibutso rwa Kigali rwagombaga koko gutangwa kugira ngo rwemezwe kujya ku murage w'isi nk'uko koko byagenze. Urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Bisesero narwo rufite umwihariko w'uko muri kariya gace hari hatuye Abatutsi benshi, ariko ikindi kandi gikomeye cyane nuko bizwi ko Abasesero barwanye inkundura kugira ngo barebe ko bagerageza kwirwanaho. Urabizi ko mu Kinyarwanda bavuga ko induru itarwana n'ingoma, ariko baragerageje kugeza igihe barimbuwe. Ikindi nanone kiyongeraho nuko tuzi ko uburyo umubare mwinshi wishwe mu mpera z'ukwezi kwa gatandatu 1994 hajemo urujijo rw'Abafaransa bari baraje mu kitwaga zone Turquoise, bari muri kariya gace ka Bisesero, bagizemo uruhare ku buryo mu matariki 27/8 hishwe Abasesero benshi, mu gihe bari bizeye ko ahubwo baje kubatabara bakaza bakababona bakavaho bihishe bagashyira hasi intwaro bakoreshaga, bazi ko bagibonye uwabarengera. Ariko mu minsi ibiri gusa, mu masaha 48 bamaze batagaragara, Abafaransa bisubiriye muri quartier general yabo, interahamwe zarababonye bagarutse basanga bishe umubare munini cyane w'abagerageje kwirwanaho mu gihe kigeze mu mezi atatu yose. Ibiganiro bya BBC gahuza miryango mukunda nk'amakuru, imvo n'imvano, urunana, ikiganiro cy'abagore cyangwa abaza muganga, ubu biraboneka kuri podcast. Jya kuri BBC gahuza .com maze ushake ahari podcast. Amakuru yose yuko podcast ikora nuko wayishyira muri telefone yawe, byose urabihasanga. Urwibutso rwa Nyamata narwo ruri mu nzibutso zatanzwe mu gihe cy'ikubitiro kugira ngo u Rwanda rusaba ko rwajya ku murage w'isi i Nyamata mu Bugesera. Iyo tuvuze i Nyamata tuba tuvuze mu Bugesera muri rusange, naho tuzi ko hafite umwihariko wo kuba guhera mu mpera z'1959 haraciriwe Abatutsi. Abatutsi baturutse cyane cyane mu gice cy'amajyaruguru y'igihugu cyacu, mu gice cyo gihe cyitwaga teritwari ya Ruhengeri, bakaza kuhatuzwa muri politike. Icyo gihe Ababiligi bafatanyije n'ishyaka rya Parmehutu ryari rimo guharanira gufata ubutegetsi icyo gihe, mu buryo bwiswe nko kugira ngo habeho igice cya Huturandi na Tutsirandi. Bakumva ko icyo gice cyo mu majyaruguru muri iyo mibonere y'ironda koko abazungu bari bafite, biyumvishaga ko aho ngaho hakwiriye gutura Abatutsi bonyine. Abatutsi rero baragiye icyo gihe bahagirira ubuzima bubi, kuko nta nubwo bari bazi ko bazaramuka. Tuzi ko mu 1963 nabo bishwe cyane, bafashwe nk'abantu bagize uruhare mu bitero by'inyenzi byabaga biturutse i Burundi, kandi ugasanga nta sano bifitanye. Abatutsi rero batujwe kuri ubwo buryo batifuje mu Bugesera, bakomeje nabo kwirwanaho, babaho barahinga barorora, bagerageza gushyira abana babo mu mashuri yaba ari hanze y'igihugu cyangwa se mu yaje kwigenga yabayeho nyuma y'1985.
noneho mu 1990 mu gihe urugamba rwo kubohora Rwanda rwatangiye abatutsi bo mu Bugesera bahuye nakaga gakomeye tuzi uburyo bishwe mu kwezi kwa gatatu mu kwezi kwa Werurwe 1991 baricwa ku buryo bugaragara mu gihe bahungiye no kuri paruwasi ya Nyamata aremwe mu myihariko nyine ihari umuzungu kazi w'umutaliyani wagerageje kuwatabariza nawe arahicirwa bivuga ngo uwashoboraga kurengera umututsi wese niyo yaba ari umunyamahanga yahasigaga nawe ubuzima nkuko tuzi ko mu gihe cya genocide nyirizina iyo habaga hari umunyamahanga iyo habaga hari umuhutu uyemeje kurengera umututsi nawe yarabiziraga kandi urabizi ko nabyo byagiye bibaho mu gihe cyo cya genocide bwo byari byarabaye nkaho abo bari barakoze iyo myitozo bari baramenyereye ibikorwa bagomba gukora noneho ikindi kiyongeraho nuko insengero za kiliziya cyane cyane z'abakatolika kwari nazo zari ziri mu gihugu henshi muri zo nzibutso zose ziriho mu gihugu urwibutso rwemewe ku buryo habaye amasezerano hagati ya leta y'u Rwanda bikava muri kiliziya gatolika y'u Rwanda mpaka bigeze i Vatikani rure ya rwibutso rw'Inyamata nirwo rwakiriwe kugira ngo ruse nkaho ruhagarara izindi zibutso zose ni ibiganiro byabaye ku buryo umwaka w'2000 ibyo ngibyo byose umwanzuro wari warabonetse ku buryo rwo bifite icyo bivuze bifite agaciro gakomeye cyane kuba rura rwibutso narwo rwaragiye ku murage w'isi rwibutso rwa Murambi umwihariko warwo nuwe i Murambi naho muri perefegitura yiswe ya Gikongoro naho hafite umwihariko ukomeye cyane hariya urwibutso ruherereye ryari ishuri ryo kwigisha imyuga ryari rigiye gusoza kubakwa ahantu hagomba gutangirwa ubumenyi ahantu hagomba gutangirwa uburere ahantu hagomba gutangirwa indangagaciro kuko ibyo byose ishuri nicyo rimaze byarangiye hiciwe abatutsi bagera mu 50,000 ibyo rero nabyo nubwo ngo ahantu hakagombye gutangirwa kurengera no gusobanura no kwisi ikwiye kubaho neza kurushaho kuko nicyo ishuri rimaze ahubwo byarangiye habaye ahantu urupfu ikindi nanone tuzi nuko hariya naho mu gihe abasirikare b'Abafaransa baje aho bitaga muri zone Turquoise mu byitwaga zone Turquoise naho bahagize icyicaro cyabo gikuru bakumva ko ibyahabereye bitabareba aho imibiri yari iri usanga bahubatse ibibuga bya vore bakajya bakinera hejuru iyo mibiri ibyo rero nabyo ni uburyo bwo kugira ngo abahiciwe basubizwe agaciro bambuwe mu gihe cya genocide no mu gihe cyose cyabibanjirije twumva ko umushinga wo kwandika zino nzibutso mu murage w'isi wafashe imyaka igeze kuri 15 byaba ari byo wowe wari no mu bateguye uno mushinga watubwira impamvu kugira ngo izi nzibutso zandikwe byafashe kuko imyaka igera muri 15 byo nibyo nubwo nanjye igikorwa mfiteho nacyakiriye kuko cyatangijwe n'ubuyobozi bw'igihugu noneho nanjye bakaza kunyambaza kugira ngo ngire inyandiko zimwe na zimwe nandika kuko nibyo ibyo nasanze nanjye babimbwira ko igikorwa kiriho kuba rero byarafashe iyo myaka 15 harimo impamvu ebyiri nuko hari ibintu byinshi bigomba kubanza gusobanurwa nabifata nk'ibintu bisanzwe ku ruhande rumwe ni nacyo dukwiriye kwiyumvishamo cyane nuko hari inyandiko igihugu gikora inyandiko zikohererezwa UNESCO UNESCO ikazishyira abantu bagomba inzego zindi zigomba kubisesengura hari nk'urwego bita ICOM bufite inzobere izo nzobere zigasesengura izo nyandiko bamara kuzisesengura bakagenda bavuga bati ibingibi bishatse kuvuga iki kuri mwebwe kuko hari igihe ibintu bifite icyo bishatse kuvuga ku Banyarwanda ariko wenda ugasanga hari n'abanyamahanga babyumva ariko ugasanga si bose
mu gihe iyo nyandiko igomba kuba noneho inyandiko y'isi yose. Ibyo ngibyo u Rwanda rugafata umwanya kugira ngo ibyo bisobanuro bisabwe byinjizwemo bitangwe inyandiko ikongera ikagenda. Ubwo ngubwo hakaba guhererekanya amakuru kugeza igihe bavuze bati noneho bya bisobanuro twagiye dusaba birumvikana, ubu dushobora noneho gutanga ya nyandiko kugira ngo yemezwe ku buryo busesuye ku buryo bwa burundu. Ikindi nanone nuko hari bamwe na bamwe mu banyamahanga batiyumvishaga icyo gikorwa kubera uruhare ruziguye cyangwa se rutaziguye bagiye bagira mu miteguriro n'umwishyirwa bikorwa rya genocide yakorewe Abatutsi. Ugasanga rimwe na rimwe baratanga ibitekerezo byasa nkaho bisubiza inyuma cyangwa se bipyinagaza igitekerezo leta y'u Rwanda yaratanze. Ariko ibyo ngibyo nabyo abanyarwanda nabo babaga bahari kugira ngo bagaragaze ko nta gaciro ibyo bitekerezo bifite, ku buryo rero izo mpamvu zombi arizo zatumye bigera kuri iyo myaka. Ariko cyane cyane nuko iyo nyandiko ibugomba kugaragaza ubuzobere nkuko UNESCO yabaga nayo yarabiteguye kuva mu 1972, kuko nibwo kwandika ahantu hatandukanye ku rutonde rw'isi byatangiye. Nabibutsaga ko iki kiganiro cy'imvo n'imvano mu gikurikira kuri FM Igoma ni Bukavu muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kuri Kisoro FM muri Uganda, kuri Facebook ya BBC Gahuza no kuri internet kuri bbcgahuza.com. Hari igitekerezo waba ufite kuri iki kiganiro? Twandikire kuri info@bbc.co.uk. Dr. Gakwenzire, hari inzibutso zizwi wenda cyane no mu mateka bamwe banavuga bati wenda kurenza nizi zatoranyijwe, nk'inzibutso aho usanga nka kiliziya yararimbuwe yose, ubwo ndavuga wenda nk'urwa urwibutso rwa Nyange nirwo mvuga. Hari inzibutso zizwi nk'urwibutso rwa Kiziguro n'izindi. Kuba zo zitaratoranyijwe, hari abibazo batese hari ikindi gihe kizagerwaho inzibutso zatoranyijwe mu murage w'isi hakorwa undi mushinga ku zindi, cyangwa byararangiye buriya niziriyenye gusa? Genocide yakorewe Abatutsi iyo itekerejeho, kuko nk'uko bizi ndi preza wibuka ariko ndi n'umwarimu n'umushakashatsi ku mateka ya Genocide yakorewe Abatutsi, harahugera ibitekerezo bikakubona byinshi ukibaza na byinshi bitangaje. Iyo ugeze Inyange mu minsi yashize twagiyeyo mu gihe twari tumaze kumenya ko uriya Fulgence Kayishema wafatiwe muri Afurika y'Epfo yagize uruhare muri Genocide yakorewe hariya Inyange, noneho mpanyuze mbona ukuntu iriya kiliziya yari yubatse, yari ifite inkingi ya beto yenda kugera nko kuri metero, ariko ntabwo byabujije ko katerepirari yaje kayiterura ahari kiliziya hagahinduka umurima musa. Nyericyo nibajije iyi kiliziya bayubakishije beto na sima nyinshi na mabuye menshi na fera beto nyinshi, ariko ugasanga hubatswe kiliziya nk'ibintu biri materiyeri, ntabwo hubatswe kiliziya mu mutima. Kuba kiliziya mu mutima itari hari nicyo cyatumye ira kiliziya yubakishije amabuye yarasenyutse. Nicyo nibajijeho. Ibyo wenda ni ikindi umuntu yakwibaza kuri kiliziya y'u Rwanda nivuga butumwa muri rusange ryatangiye mu 1990 mu gihe kimwe n'ubukoloni. Bivuze rero inzibutso za kwandikwa ku murage w'isi ni nyinshi zitandukanye, ariko ibitekerezo byo twebwe abanyarwanda ntabwo bihagarara. Twebwe turacyakomeza gutekereza uburyo butandukanye, ntabwo bivuze ko dufungiye ahangaha, ibitekerezo biracyakomeza ku buryo aho abanyarwanda aho leta yacu yakumva ko nanone ari ngombwa ko bitekerezwa nk'umwihariko runaka. Ibyo rwose ndabizi ko
ari abanyarwanda umuryango ubwabo barawifunguriye ku buryo na UNESCO n'umuryango ubwabo uracyafunguye. Dusoza turebe ubu rero abantu bitege ko iyo UNESCO ishyize ikintu mu murage w'isi bigatangazwa, ese birangiriraho? Niki kigiye gukurikiraho? Abantu batekereza ko ari iki kigiye gukurikiraho? Iyo igikorwa runaka cyanditswe ku rutonde rw'umurage w'isi kigatangazwa, navuga ko n'indi ntera ibitangiye. Haba harangiye intera imwe ya ntera y'imyaka 15 mwavugaga, ubu noneho hatangiye ku indi ntera yo kuvuga ngo iby'u Rwanda rwatanze ibyanditse muri ya dosiye bigomba kwitabwaho ku buryo bw'umwihariko, ku buryo bw'umwihariko, ku buryo nta na kanu na kamwe kagomba gutakara. Ubu rero igikurikiyeho ni imikoranire ya Leta y'u Rwanda n'umuryango wa UNESCO. Mu mpera z'umwaka utaha, Leta y'u Rwanda igomba gutanga inyandiko yerekeranye igaragaza ku buryo izo nzibutso zizakomeza kubungwabungwa nk'uko Leta y'u Rwanda nyine yabyifuje. Plan de gestion, uburyo bwo kugira ngo bagaragaze uburyo bugaragara neza uko izo nzibutso zizakomeza kwitabwaho. Icyo ni kimwe. Inyandiko itangwa na Leta y'u Rwanda igaragariza UNESCO uko Leta y'u Rwanda izakomeza icyo gikorwa ubwayo. Leta y'u Rwanda ifite uruhare rukomeye kuko niyo yagiye kubisaba. Icyo UNESCO imarira Leta y'u Rwanda nuko aho Leta y'u Rwanda yifuje ubufatanye n'ubufasha irabuhabwa, cyane cyane nk'abantu b'inzobere. Kavuga tuti aha naha turabona ko hakenewe umuntu w'inzobere appui technique, aho ngaho u Rwanda ni rwo rubisaba ukabigaragaza tahana harakenewe. Hari inkunga y'amafaranga aha naha, ntabwo ari kuvuga hose kuko Leta y'u Rwanda ubwayo niyo yabisabye ibifitiye n'ubushobozi, yaba ari mu buryo bwa mikoro, yaba ari mu buryo bw'abakozi, ariko bitabujije ko aho yakwifuza ko yashyigikirwa ibifitiye nabwo ubwo burenganzira nabwo irabisaba. Ikindi cy'ingenzi nuko igikorwa runaka cyanditswe ku murage w'isi, UNESCO nyine irabitangaza. Abantu benshi batuye imihanda yose y'isi bakibaza ngo ariko aho hantu koko hashyizwe ku murage w'isi bishatse kuvuga iki? Ubu rero twiteje ko abaza guserera inzibutso batangiye kwiyongera kurusha uko bari bahari. Icyo Rwanda rero rwiteguye rugomba gukora, numva ngo abo bose tugomba kubakira tukabasobanurira tukababwira koko icyo ngaho hashatse kuvuga mu mateka yacu no gusana imitima y'abanyarwanda ndetse n'abatuye isi kugira ngo ibyabo bye kuzongera kubaho ukundi. Icyo nicyo cy'ingenzi cyane, ni isomo isi yose igomba gukura muri zira nzibutso zanditswe ku murage w'isi. Reka mushimire cyane Philbert Gakwenzire uyobora umuryango wa Ibuka urengera abacitse ku icumu rya Jenoside mu Rwanda. Shimire kandi n'abandi bagize uruhare muri iki kiganiro, namwe mwese abaduteze amatwi. Igendi Ive Bucyana, mukomeze mugire weekend nziza.